Nababwiye ko twarangije kumvikana ibisabwa, ariko ntaraza gusinya. Namara gusinya, kuko nibwo uba wemera ko birangiye. Gusa muvuze akagera aha, ubwo nawe naba mvuze ibihuha kandi ari ngewe uri kuri source. Yenge ngomba kuvuga ikintu narangije. Niyo mpamvu kubwiye ntawe Ombolenga turavugana ntarasinya, ahubwo nibura yo ndayaguhaye. Kimwe n'umutoza nawe turimo twararangije kuvugana nawe, mu minsi itari iminsi 4, 3 ndabaha official communication. Wenda ibyo nababwira, turashaka aba reinforcinga squad, abanyamahanga ni babiri gusa, mubimenye rwose, ayo nayabaha. Uwa gatatu n'undi murabizi, njya numva mubivuga, witwa Sekigana, twaramuguze. Uwo twamuguze mu kwa mbere, mubimenye si ibihuha. Yasinye mu kwa mbere, yari agifite amasezerano muri Sports Club Villa, ariko kubera ko twari tuzi ko bamwifuza hanze, tubigira ku isoko vuba cyane, turamusinyisha. Abandi babiri tuzabamenyesha vuba, turimo tunegotiatinga nabo. Umutoza nawe mu minsi ya vuba muraza kuba mwamumenye, twamaze kumvikana, byararangiye. Yes. Nongeye kubasura, inshuti bakunzi bacu mudahema kudukurikira umunsi ku munsi, wowe udahema gukurikirana ibiganiro n'amakuru tugenda tukugezaho aho uri hagiye hatandukanye. Nizere ko umeze neza, nawe bitameze neza ukomeze kwizera Imana, iraza kuba yabikora, ibintu bize kuba byagenda neza cyane. Twirukanka cyane, turagarutse muri Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Ikiganiro n'itangazamakuru cyahuje ubuyobozi bwa Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Afande Brigadier General aje kuba yatangaza amagambo aremereye cyane, cyangwa se yaje kuba yatangariza abakunzi ba APR ibyifuzo byose, cyangwa se n'ibyo APR irimo gutekereza mu gukora transfer z'abakinnyi baremereye ndetse n'abatoza bagomba kuza gutoza ikipe ya Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Nk'uko utangiye byumva mu magambo cyangwa se mu byo yaje kuba atangaza, mu majwi yaje kuba atangaza, uko watangiye ubyumva, tugiye kugaruka kuri byinshi byaje kuba byigwi cyangwa se byavugirwa muri iyi nama, cyangwa se muri iki kiganiro n'itangazamakuru cyahuje ubuyobozi bwa Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Ingingo ya mbere yagarukaga ku mutoza, ni ingingo cyane cyane abanyamakuru bagiye batandukanye, cyangwa se ni ikibazo cyabajijwe n'umunyamakuru ukomeye cyane hano mu Rwanda wa RBA, Rugaju Reagan, ni waje kumubaza ku kibazo cyangwa se ku kibazo cy'abatoza bagomba kuza gutoza Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. N'abandi banyamakuru bari bitabiriye ikiganiro n'itangazamakuru baje ko bamubaza ku matransfer y'abakinnyi b'abanyamahanga bagomba kwinjira mu ikipe ya APR. Twirukanka duhita tubangura ku mutoza. Umutoza ugomba kuza gutoza ikipe Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu ni Umunyamaroka w'imyaka 62, niwe ugiye kuza gufata ikipe ya APR akaba yayijana mu mikino ya CAF Champions League igomba kuba uyu mwaka, cyangwa se igomba gutangira mu mezi makeya ari imbere. Ese APR uyu mutoza w'Umunyamaroka arayijana mu ikipe, cyangwa se arayijana mu matsinda, cyangwa se nawe biraza kwanga, ikipe Nyamukandagira mu kibuga cy'ikarasa imitutu intego ifite zo kugera mu matsinda zibe zakanga? Ingingo ya kabiri, Club Giant cyangwa se APR yaje kuba batangaza, cyangwa se baje kuba bazwa impamvu baje guhindura ikirangantego cyabo cyangwa se logo. Bavuze ko andi makipe aremereye cyangwa se amakipe y'ubukombe haba harimo igihe kipe yabo yashingiwe, akaba ariyo mpamvu yatumye baza guhindura logo, bakongeramo igihe ikipe yabo yashingiwe, iyi Nyamukandagira mu kibuga cy'ikarasi imitutu. Nk'uko wagiye ubibona mu birango biri mu kirango gisha cya APR, hahindutsemo ikintu bita umwaka w'ikipe yashingiwe. Ikindi cyabajijwe n'abakinnyi b'abanyamahanga bagomba kwinjira muri APR. Brigadier General de Rusanga yaje gutangaza ko azinjiza abakinnyi b'abanyamahanga batatu, ndetse uwa mbere yamaze no gusinya mu kwezi kwa mbere, na wundi ni Ronald Sekiganda wamaze gusinya. Ubwo hategerejwe abandi bakinnyi bagera kuri babiri bose b'abanyamahanga bagomba kwinjira muri Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Abakunzi ba APR bati: "Se abanyamahanga batatu nibo baraza kugeza ikipe mu matsinda, ko numva ibintu bigikomeye cyane?" Ariko ibyo byose Brigadier General yaje kuba yashiraho umuco, ndetse avuga no kuri Ombolenga Fitina, nawe barimo kugenda bagirana ibiganiro bigeze ku kigero nk'icya 50%, barimo kumvikana ariko utarasinya. Yes, ngahe nguko rero ibyavugiwe mu nama yahuje ubuyobozi bwa APR ndetse n'abanyamakuru ba siporo hano iwacu i Rwanda. Byinshi byakomeje kugenda bigarukaho, cyangwa se n'ubuyobozi bwagendaga bushiraho umuco. Ku matara. Yes, ngaye gukorera uko byari byifashe mu kiganiro n'itangazamakuru cyahuje ubuyobozi bwa Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu. Reka mbashimire rero, kadasubire ku munsi w'ejo. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Ciao ciao.